gice cyatambutse mu nkuru warahemutse twasize Evan yari amaze kumenya ukuri ndetse ahangaha yari amaze kugera mu rugo arimo abaza nyirasenge Lydia ati se Lina ni muntu ki njye na Lina dupfana iki ese duhuriye ku ki ni iyihe sano iri hagati ya Maya Lina ndetse nanjye Evan ese aho Lydia yaje kumubwiza ukuri ari bumubwize ukuri cyangwa nta kintu ari bumubwire inkuru yacu reka tuyitangirire kuri Evan arimo ahata Lydia ibibazo ari kumubwira ati mbabarira umbwire Lina ni muntu ki njye nawe dupfana iki ese njye nawe duhuriye ku ki hagati ya Maya na Lina ninde mama wanjye w'ukuri ninde mama wanjye wa nyawe Lydia ariyumvira akitegereza Evan akamubwira ati mwana wanjye ibintu uri kuvuga ntago mbizi ese uwo Lina uri kuvuga wamukuye hehe mwahuriye hehe Evan turabizi ndakuba kandi urabizi ndagukunda rero wigerageza amarangamutima yanjye ndetse no kwihangana kwanjye bwiza ukuri ndashaka kumenya Lina na Evan Lina na Evan bapfana iki Lina ni muntu ki ubwa mbere iri zina nari ryumvise Lydia atari ko se waryumvise ninde wakubwiye Lina hari umuntu mwahuye se mu muhanda witwa Lina hari umuntu mwahuye kuganiriza inkuru za Lina bigeze bite mwana wanjye Evan ati waretse kumbeshya ibi ndi kukubwira nta muntu wabimbwiye nta Lina twari guhura gutata kiriho nahuye n'umuzimu wese nabura sinzi naho azitse ngo ndahura nawe nkeneye kumenya who is Lina ese yaba ari we mama wanjye wa nyawe ese ahurira hehe na Maya na Ali Lydia akomeza gucabiranya Evan yakumva bakomeje guharira akaza babaza atari ko se mwe mwabaye iki ko numva muri kuvuga musakuza umwe ati mbwira undi ati ibyo uri kuvuga wabikuye ufite ibihe bibazo bombi Evan ati Tania ndashaka ko shangaza nsobanurire nkeneye kumenya Lina ni muntu ki ese yaba ari we mama wanjye Tania ati nibiki uri kuvuga Evan naba mama wawe undi se ibintu uri kuvuga ubundi wowe bikuru wavuye hano ugiye mu myitozo mbona utashye wariye karungu warakaye warubiye n'ubwa mbere mubonye umeze gutya siko mbona n'ubundi amaso yagutukura ese burya iyo urakaye urakara gutyo uretse kurakara tubanze tumenye ibintu uri kuvuga wa mugani n'ibiki uri n'akaru bwa mbere naramwumva no mu matwi yanjye undi se Lina ni muntu
ati nanjye nicyo nshaka kumenya. Lydia urambwiza ukuri cyane ati none haka nakumva wajya gumpseka se ngo mpamagara Maya mwizina nahamagara ari mwizina n'uwo twubaha tutajya dutinyuka guhamagara mwizina none uratinyuka uvuze ngo Ivana ati kano kanya niba agomba icyubahiro cyanjye nangwa se niba yumva gikeneye ambwiza ukuri. Lydia wambwira Linda ninde nkeneye kumenya ese yaba ariyo mpamvu nabona buri ese yaba ariyo mpamvu Maya nyanga bene kano kagenda kuki mwaba mwaramisha ukuri ese inyungu mwari mufitemo n'izihe nkeneye kumenya ese Linda niwe mama wanjye wa nyawe kandi atari kuri kuvuga ibintu hari nyoko wundi ugira utari Maya uri musaza wanjye. Lydia reka nkubwire nizere ko mu bintu byose bibaho kuri ye hatazazamo ijambo kuvuga ngo Eva ntabwo ari musaza wanjye. Nizere ko hatazazamo ijambo ryo kuvuga ngo nta kintu mpfana na Eva. I don't know what I can do. Nakubeshye ndarahira ku Mana yo mu ijuru mwembi nabatwika nabambura ubuzima kuko ntabwo mwaba muri abantu mwaba muri bibi gusa gutubundi. Nizere ko ibintu Eva ari kuvuga nta hantu bihuriye n'ukuri. Ndi atari ko ni muri gutuma mbasobanurira mbe time mbabwire. Ivana ati nta kintu tubwire banza umbwire Linda koko niwe mama wanjye. Ituze Eva numvise avuga yaba ari we njyewe ubundi uwo muri Linda umuntu reka tubyoroshye nimbwira niba ari we mama wanjye sobanurira Linda ninde igiki nawe dupfana iki kandi niba ari nta sano dufitanye nabwo bimbwira. Kandi ati dusobanurire ubu noneho nanjye ndi ku ruhande rwa musaza wanjye ariko mu byo wasobanura warerera. Nizere ko utari buze guhingutsa ijambo ngo wowe na Eva nta kintu mupfana kuko umenya sinzi ibintu nakorera Maya na Ari. Maya naramusezeranije umunsi yambwiraga ko njye na Eva tuvukana nubwo nizere ko utambeshye kuko niba azi neza ko yambeshye reka mbivuge mu byo Maya niba azi ko yakinnye n'amarangamutima yanjye akambeshya akitera akavuga ngo njye na Eva turavukana tutavukana akajya hakavuga ko njye nawe dufite icyo dupfana kandi ntacyo dupfana. Ayibambe we ntabwo nzi ikintu nakorera Maya iga ntabwo ari Maya gusa ubwo ari we yansobanurira iki ambwira amagoba bari bafite mu kumbeshya. Lydia ariyumvira imitima ikamubanda myinshi umutima w'umwuka amubwira ati bwiza abana ukuri ukamubwira ati waretse bakazakubwirwa n'ababyeyi babo. Ukamubwira atari ko ahari ukomeje kuba ikigwari bwiza abantu ukuri. Asohoka aho ngaho akigendera Ivana akamukurikira.
urambwiza ukuri wambabariye wowe ukagira Imana uri umubyeyi wanjye ndagukunda urabizi ndakubaha urabizi ariko nawe nkeneye kumenya ukuri njyewe nari mpfana iki koko wambaza amatsiko basi niba nari gihari mbwira ngo ntacyo mupfana wenda ibindi ubusobanuro uzabumenye igihe arahindukira akareba Evan avuga ati Evan nta busobanuro mfite naguhereza hari icyo kukubwira mfite kano kantu sinzi aho nahera nkubwira ubusobanuro bwa nyabwo bw'ukuri umuntu wenyine ushobora kubuguhereza ari na Maya njye ntacyo mfite nakubwira nakifuje kukubwira ariko ntabwo ubwo bushobozi mbufite mwana wanjye ndagukunda ariko sinshaka kwiteranya na musaza wanjye ati bivuze ngo uzi ukuri ariko wanze kumbwira uko kuri njye kukwishakira Evan asohoka mu rugo n'uburakari bwinshi afite umujinya niyo byose abari kubireba gatari ko iki kiri kujya mbere ntabwo ndi gusobanukirwa ibintu biri kuba muri kano kantu byose shanga ukuri umurina hano mukuye hari uwo asanze hano hari uwo bahuriye mu muhanda yerega narindi mu cyumba numva musa naho muri gutongana nubwo numvise naho byatangiriye ati mwana wanjye ibya Maya na ari narina ni inkuru ndende ese ubundi nayivuga amereye he ubundi se navuga ngo iki ko nanjye ubwanjye ari inkuru ntabona ukuntu nsobanura nangwa se ngira umuntu umbwira sinzi inkuru yihariye mwana wanjye ntiyatubwo rero musaza wanjye ari mukuru ugombe mumubwiza ukuri iyo nkuru yihariye ituma utamubwiza ukuri iyo nkuru ihishe iki akuze n'ibindi niba wowe udashaka kubitubwira ushaka kuduha ubusobanuro bwa nyabwo ni ari nangwa se Maya muratubwira mwembi kandi murategetswe ntabwo turi kubasaba nze nkurikire Evan ibyo byo byose agiye kureba se na nyina buriya ni ababyeyi bera aho ngaho yaba agiye kubona umuryango we wa nyawo ese ubundi kuki ataba ari njyewe ibaza abaye ari njyewe ufitanye isano na rimwe ariko ibintu nakorera Maya we nsanze nta kintu dupfana aho natuza avuga wenda no kuba yaramfashije zari imbabazi ariko umenya Maya ari we wambyara gute yaba atari we mama yaranyohereje kuba mu muryango we amungishije igihugu ambuza kuba ndi kumwe na musaza wawe kanizere ko atari Evan kandi niyo yaba ari we nizere ko hari isano mfitanye na Evan yahari urukundo mukunda nsanze nta kintu dupfana mwembi nabamara nabarimbura ndagusezeranye ikintu nshobora gukora uburyo bwanjye sinyizi ndetse Imana yonyine yo mu ijuru
aherako agasohoka ngakurikire Evan. Lydia agasa n'umutangira akavuga ati kandi wowe ugiye hehe wambabariye? Ubu nawe ugiye guterwa n'ibisazi nka musaza wawe. Mureka agende buriya mu kanya aragaruka. Ese ubundi ukora agiye gushaka aragukura. Yani yariyumvira afata telefone ngo ahamagare musaza we Evan. Aramuhamagara ariko Evan ntiyitaba. Zimubana ntoya ibibazo bikaba byose nta kindi kintu akora arakahamagara Latina nari hanze. Akababwira ko abakeneye baza kumureba mu rugo. Ashira umwanya Latina nari hano bombi bakahagera. Latina ahera ko abaza Tania akavuga ati kandi kumumagaye hano abaye iki? Ko nkanze unteye ubwoba. Ati Evan yasaze. Ati ndatukize ngo iki? Evan yasaze. Sarishwa n'iki se kandi? Kandi ati nanjye kugeza ubu ntago mbizi. Urumva atashye avuga ibintu nanjye ubwanjye nasobanuye. Ngo Orina ahuriye hehe nawe mbese ngo bapfana iki? Ndi kumuhamagara ntari kunyitaba ukuri ntabwo nzi ahantu ari. Nitabaje kugira ngo mumfashe kumushaka. Anati Sebasi wabuze icyerekezo yaba agiyemo. Ati ntago mbizi pe. Niba agiye mu rugo kwa Ari, niba agiye gushaka ahantu yicara ngo ashyire ubwenge ku gihe, ntago nanjye ubwanjye nzi ahantu agiye. Tugaruke kuri Evan. Tuze abagezi wabo kuri gate arimo ahondagura gate n'uburakari bwinshi. Koza aza gufungura batego Sebasi Yuson ni ngombwa ko gate uyihondagura ko wari uyiciye. Vanaho kumusubiza arinjira akamwihorera koze biramucanga. Ubwa mbere ababonye Evan arakaye ati noneho uyu mbona yarakaye yabaye iki? Ariko abantu bitonda barakara nabi nubwo ashaka umugisha ese bimugendekeye gute? Evan arinjira agasanga Maya na Ari aricaye ari kureba TV ari muri telefone ariko bombi bahari. Abahagarara imbere akabitegereza atamuja. Maya aramureba abona neza yahindutse. Maya ko yikanga avuga ati ngawe kandi bigenze bite? Mbona ungana umusozi wose. Ubundi ko mbona amaboko ukiyikoreye umutwe ugipfutse nk'ubu uri kujyayo.
Evan aherako yitsa ku kaboko neza kakarambura ibyo yari afite mu mutwe bisa naho bimupfutse byose akabikuraho akavuga ati mama ahari ushobora kuba utazi ko meze neza I'm fine I'm really fine ahantu na hamwe mbabara byose nabikoze mbishaka ariko n'ubundi ndashaka kureba ntabura niba uri bugire n'igishika ugahaguruka ukambaza ati se mwana wanjye byanze wongeye urababara ese umutwe ufite ikibazo hano kumbaza aho muri kumbaza ngo ndi kujya hehe nikoreye amaboko yipfutse no mu mutwe nuko wakabaye umbaza se umubyeyi mama wambyaye yarahaguruka akegera Evan avuga ati kuva ryari umbwiza nani nari ni wowe unyibutsa kukubaza uko umeze mama niba ntari interested niba nakeneye kumenya uko umeze ni itegeko ko mubaza uko umeze ko mbona uruca ibiti n'amabuye meze bite banitegereza Maya ati kwanza we nta kintu tuvugana icyo mfite cya nyacyo umutwe wanjye ni ikintu kimwe umuntu ngomba kukibaza n'umuntu awundi ngomba kubaza muri kano kanya ni ari nahera ko yikanga kavuga atari ko ibi ni ibibazo niko sha uva ryari witera ukavuga ngo ari ariko sha usigaye usuzugura Evan ati dadi ako ntagize ngo mbereke ko mbubaye naremeye ndatotezwa nakuwe mu ishuri atari uko hari habuze fizi urugo rusaba umunyu n'amazi urugo rufite buri kimwe ubuzima bwanjye bwose nabumaze ndi umuyaya w'uru rugo house boy sinajyaga ryama sinatoraga agatotsi nk'abandi sinari nzi kuryama ku buriri bwiza uko bimera Maya urabizi ko najyaga ndara kuri simenti rimwe na rimwe ukanyima n'icyo kwiyorosa mbora ngo natetse ninze ubundi ukambwira ngo natetse nabi ukama ibihano sometimes ukanabundaza nangwa se ukanabungirira jya wibuka uko bita mushiki wanjye mbora ngo nuko anzaniye juice ibyo byose nabanye nabyo ndabyihanganira ntabwo nshaka kubyegereza umutima right now kuko urwango n'umujinya bivanze n'agahinda kuzuye umutima wanjye kano kanya ndamutse byombi mbihuririje hamwe nshobora gukora ikintu nanjye ubwanjye nazicuza ubuzima bwanjye bwose nkeneye kumenya kandi mu mubizi uko nimungore ubundi muri ababyeyi banjye ba nyabo mwaranyadopse mwarantoraguye hari umuntu waje ansiga muri uru rugo mubyitirira ko mwambyaye
atari ko wasaza niko sha ibyo bibazo ni uri kubibaza akosha uziko nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi ndiso ntago wakabimbaza ibyo bibazo ikindi mva hejuru tuza ati dara ushobora kuba wibwira ko amazi akiri yayandi uroge magazi kuko ntago amazi akiri yayandi byahinduye isura ituze umenyereye ukubita agaceceka ituze mumenyereye utoteza agatuza harya maya arabwiye ngo uranyaga ese wakunyaga kuko utari mama wanjye ubundi impamvu nyamukuru tumenya unyaga niyi niba koko warambya ukaba warangiriye ku gisi iki naba narakosheje gituma unyanga ntabwo niriye kosa naba narakoze gituma ungirira urwango urwungirira ese waba warambyaye bigutunguye ariko nkawe umbaza ibyo bibazo nkawe nk'igiki tuzi atari ko n'uburenganzira bwanjye kubimenya nkeneye kumenya ko uri mama wanjye wa nyawe ndetse hanyuma nusanga ntari nyoko urabikora iki nusanga atari njye wakubyaye urabikora iki nusanga ari njye wakubyaye ubundi byo urabikora iki Evan ndi nyoko narakubyaye ugomba kujya unyubaha Evan arase haratari ko se sha yogosenya amazi iminsi akugaburira ibiki bituma ugira agasuzuguro bigezaho ukarakubwira ngo kubyaye ugaseka tuza ati warabyaye warwisa amezi 9 wangiriye ku gise urambyaye hanyuma umura iki arahira akahaguruka akegera Eva ntabwo atari kosha Lydia amaze iminsi akugaburira ibiki mbona ufite akaveyo uko n'akajogojogo utamenye urajoga nde hano tuzi ati nkeneye kumenya ukuri arati noneho ibi nakumira wize imico ya tani mushiki wawe kano kanya aziye arakwandura ubu nawe uraje ujya ujyaho ngaho uzi imbere yanjye ngo ujya umenya ko ndi so Imana ati ndabikubaye ndanabigushimira kuri data ariko uri umubyeyi gito natugize mbere ariko ndi kukubwiza ukuri nkeneye kumenya mwembi ngiye kubabaza ikibazo mumbabarire mungirire neza muze kungora muntere gutekereza byinshi ntere kumva mfite urwango rwinshi muri njyewe nubwo ndufite uri kuvumera umutima wanjye wuzuye ishavu uri murarira mbore mubwire Maya na Ari ndetse na Lina abo bantu ko ari batatu bapfana iki munambwire yewe Evan uriye hehe na Lina ndetse niyihe sano mfitanye na Lina buru yacu rero reka tuyisubikire ahangaha ese aho ngaho baramubwiza ukuri
cyangwa bari bumwihorere. Ese aho Eva nukuri ari gushaka araza kugera aho ngaho akomeye witwa warahemutse? Ndetse twibaza ni mu bice bizakurikira. Yewe nitwa Atete, yandika kandi nintangiye wibagezaho.